Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma n'abazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugiye kureba ijambo ry'Imana tudatinze hano muri Yosuwa igice cya munani umurongo wa cumi n'umunani tugeze hano kuri 29 gusa ni amagambo atari menshi reka tuyasome mu izina rya Yesu Uwiteka abwira Yosuwa ati tunga kuri ayi icumu ryawe kuko ngiye kuyikugabiza Yosuwa atunga kuri ayi icumu yari afite mu ntoki arambuye ukuboko kwe abari mu gico babyuka aho bari birukanka binjira mu mudugudu barawutsinda bahita bawutwika aba ayi bakebutse inyuma babona umwotsi w'umudugudu utumbagiye hejuru bituma bananirwa guhunga babura epfo na ruguru abari bahungiye mu butayu barabahindukirana Yosuwa n'Abisirayeli bose babonye ko abari baciye igico batsinze umudugudu kandi ko umwotsi wabo utumbagira bagaruka bica aba ayi umugenda abari bateye umudugudu bawuvamo bakubira aba ayi hagati babaturuka hirya no hino barabica ntihagira n'umwe ucika ku icumu umwami wa ayi bamufata abiri bamuzanira Yosuwa nuko Abisirayeli barangije kwicara aba ayi ku misozi no mu butayu aho babakurikiye bamaze kubicisha inkota bose kugeza aho bashiriye Abisirayeli bose bagaruka kuri ayi baharimbuza inkota nuko abantu ba ayi bapfuye uwo munsi abagabo n'abagore bari inzovu n'ibihumbi bibiri Yosuwa ntiyagarura ukuboko yatungishije icumu kugeza ubwo yamaze kurimbura aba ayi bose keretse inka n'iminyago by'uwo mudugudu Abisirayeli babijyaniraho iminyago nk'uko Uwiteka yasezeranije Yosuwa nuko Yosuwa atwika ayi ayihindura ibirundo by'amatongo na bugingo n'ubu umwami wa ayi we amumanika ku giti kugeza nimugoroba izuba rigiye kurenga Yosuwa ategeka abantu ngo bamanure intumbi ye bayijugunye imbere y'irembo y'umudugudu bayirondaho amabuye bayagira ikirundo kinini kiracyariho na bugingo n'ubu iryo jambo Uwiteka duhaye muri aka kanya ijambo rikomeye cyane ahangaha twatangiriye kuri 18 Uwiteka yabwiye Yosuwa ati tunga kuri ayi icumu yawe kuko ngiye kuyikugabiza iri jambo ntabwo ritaniye n'ibyo Uwiteka yabwiye Mose cya gihe barwana n'Abamaleki ubwo Imana yabwiye Yosuwa ngo zamura amaboko yawe Mose azamura amaboko bigeze akajya ananirwa bakayafata kugira ngo akomeze yamanitse kugeza batsinze nyine Abamaleki aha naho urabona ko Yosuwa nawe abwiwe gutunga icumu ryerekeje hariya kuri ayi insinzi ikaboneka urumva ko ari intambara zarwanywe n'Uwiteka n'ubundi
hombi n'ibimenyetso by'insinzi bijya kumera kimwe hamwe n'amaboko ya Mose yazamuwe ahana icumu rya Yosuwa ritunzwe kuri hayi byose bitegetswe n'Uwiteka byose bijya gusa Uwiteka ajya dufasha mu ntambara zose tuba turwana kuko niwe utuneshereza umugi barawutwitse abantu ba muri uwo mujyi bari bapfuye bashize mbese habaye ibintu bikomeye hariya mu mudugudu wa Ayi yari yishimye mbere y'uko batsinze Abisirayeli ariko ibyabayeho ku nshuro ya kabiri Yosuwa yigiriyeyo n'ingabo mu buryo bushyashya ibintu ntabwo Ayi nyine byayiguye neza nenge kuvuga ngo nta n'uko bari inkuru basigaye niba bazavuga ukuntu byagenze kuko umudugudu barawutwitse ubwami baramumanika umurambo bagiriza bujugunya hasi nimugoroba nyine bawutabona ikirundo cy'amabuye nk'uko tumaze kubisoma na bugingo n'ubu uwo mujyi mbese wabaye amatongo n'umwami waho umurambo we bawurundaho amabuye n'ubu ngubu ushobora kubona icyo kirundo aya magambo reka niyifashishe nsoma hariya hanyuma niho nshaka gusobanura urebye cyane ngo nuko Yosuwa atwika Ayi ayihindura ibirundo by'amatongo na bugingo n'ubu umwami wa Ayi we amumanika ku giti kugeza nimugoroba izuba rigiye kurenga Yosuwa ategeka abantu ngo bamanure intumbi ye bayijugunye imbere y'irembo ry'umudugudu bayirundaho amabuye bayagira ikirundo kinini kiracyariho na bugingo n'ubu aya magambo mpamvu yavuze ni amagambo yerekana ukuntu Imana ishaka ko tugira abanzi bacu kandi bavuga abanzi bacu ntimukajye mwumva abantu iyo mvuga abanzi bacu mbavuga Satani n'abadayimoni iyo mvuga abanzi bacu mbavuga ibikorwa bya Satani n'abadayimoni bakorera muri twebwe iyo mvuga abanzi bacu mbavuga ibyaha bitubamo iyo mvuga abanzi bacu mbavuga ibintu byose bibangamiye Imana biba muri twebwe kuko abanzi bacu ni nabo banzi b'Imana mu by'ukuri aha ngaha Yosuwa yatwitse Ayi amaze kuyitwika ngo ayihindure ibirundo by'amatongo na bugingo n'ubu gutwika Ayi mu buryo bw'umwuka ni ugutwika icyaha muri wowe kigashya kigatokombera kikavaho ni gutwika ntabwo Imana yo iduhaye insinzi iyo ishaka ko muri twebwe hasigara inzibutso z'ibyo twabagamo Imana ishaka ko tugira insinzi n'inzibutso z'ibyo twabagamo zigatwikwa zikavaho bikanibagirana mu maso y'Imana niko Imana iba ibishaka ubundi ubwo Imana yategetse cyangwa yesipiriye Yosuwa yamwesipiriye cyangwa se yashyize muri we igitekerezo cyo gutwika Ayi iyo tuvuga Ayi ni ukuvuga umudugudu wose wa Ayi Yosuwa yarawutwitse ngo ahindure ibirundo by'amatongo ni ukuvuga ngo ibyaha muri twebwe bikwiye gusigara ari amatongo bikwiye gutwika mbese n'inzibutso zikavaho ngo icyo kirundo kiracyariho ngo na bugingo n'ubu cyangwa se ibyo birundo by'amatongo ya Ayi biracyariho na bugingo n'ubu ntabwo biriho nk'urwibutso ahubwo biriho nko kuvuga ngo higize kubaho Ayi ariko ntikiriho ntikibaho kera habayeho Ayi ariko ubu ntabwo Ayi ikivugwa ntikiriho kuko yatwitswe iyo utwitse ikintu kigashya haba hagiyeho iherezo ry'icyo kintu mu buryo budasubirwaho hari abajya numva batemera Imana sinshaka kuvuga amazina yabo iyo umuntu wabo ngo apfuye ngo baramutwika bamara kumutwika nyine agahinduka ivu noneho ngo iryo vu naryo ngo barikaritumura mbese ku buryo mbese n'ivu ubwaryo ry'uwo muntu ngo baritumura ku buryo mbese nta trace nta rwibutso mbese bavuga ko uyu muntu apfuye ubwo biba birangiye nta n'ivu riba ryahushye aha ngaha
akamumanika umunsi wose akirirwa amanitse aho ngaho abantu bashungereye
nigute rusoba kuri ikintu nk'iki ubisogye wihuta cyangwa no bugome yose wabikoranye ntago yose wabikoranye ubugome ahubwo ijambo ry'Imana niko ryavugaga kuko ijambo ry'Imana ryavugaga ngo ndako niko rivuga ngo umwami cyase umugome wowe wese cyase umwami w'umugome niko bira ibivuga yagomba guhanishwa kwicwa kandi akamanikwa kwera ko uyu mwami bibiri bakobwa ari umugome cyane ubwo ngo Yosuwa ntago yakoze ikinyenyeri n'ijambo ry'Imana ahubwo uriya mwami yahawe igihano gihabwa umwami w'umugome niko biri ibivuga mirongo sina ntago navuga ahangaha ni hano nk'atatu ariko Yosuwa yashyize mu bikorwa igihano kigenewe umugome nkuriya ko yagomba kumanikwa niko ijambo ry'Imana ribivuga noneho bityo Yosuwa nyine yashyize mu bikorwa iby'Imana ishaka ntabwo Yosuwa yakoze icyaha ahubwo yashyize mu bikorwa ikijambo ry'Imana rivuga ni ijambo ry'Imana ryo uyu munsi ni ijambo risaba mwebwe abakristo risaba twese abakristo kutwika ayi tukamanika n'umwami wa ayi ni mu buryo bw'umwuka ni ijambo ridusaba gutwika ibyaha tukavanaho na ba shebuja babyo babatezaga umurindi muri twebwe tukavanaho tugahanagura niko Imana iri gushaka nibwo buhanuzi Imana izanye muri iri jambo kandi ufite amatwi wese yumva icyo Umwuka abwira amatorero Mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe Yosuwa yatwitse ayi kandi amanika n'uriya mwami kuko byari byanditse yuko umwami uriya w'umugome yagombaga nyine kumanikwa agahabwa igihano kimeze kuriya Yosuwa yashingiye ku ijambo ry'Imana niko yabigenje kuko amanika uriya mwami amaze gutwika uriya mudugudu wa ayi iri jambo mu by'umwuka ryatwibutsa yuko dukwiye kwica ibyaha nabashe burabishoreye nabo bakajyana nabyo ariko turasanga yuko byose tubishobozwa na Kristo uduha imbaraga nkuko tubasoma mu Mafilipi 4:13 Mwami Yesu urashoboza ubwoko bwawe kugira ngo bagire imbaraga n'ubushake bwo gutwika ayi no kumanika umwami waho mu yandi magambo kwica icyaha na shebuja wacyo bakava mu bugingo kugira ngo Yesu wowe w'umwami w'ubugingo bw'umuntu wese wakwemeye yamaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na siyo